None se ubu nge ariwe siko aca ari Nyarugenge. Nyarugenge yambyaye muri batesimu uri kumva hari ibintu abantu bari bari haraje bakumva yuko kwitwa ibintu bigi bizina bibi mbere naje Genesis nta na YouTube ica nigira kandi nyarugura bari bake ariko ubu ngo nta no harahubwo bose nuwe muntu wo muri nyaruguru uzuri hano yitwa Keppa nyirudushya ku ngofero ye iraramye iraramye cyangwa irahengamye nse byose You're only one. Yeah. Umeze gute? Cyameze neza ndaho ndashima Imana. Iyo ushima Imana bwo umeze gute? N'umuntu ufite nka mikore bigiri. Nta kuntu nabura gushima Imana. Niyo bitumvikanye indi birumvikanye. Imaka za cyane. Perezida. Perezida se afite mikore ebyiri imwe yayitukwita kumwe ziba zitondetse imbere ye ku buryo zimwe zisquata indi kum yego uvuye kuri stage ya Jen's Comedy Show ariko Jen's ngo ni abanyarwenya Jen's Comedy Show ngo ni abanyarwenya b'ikiragano cyanyuma nawe ubona uri cyanyuma twese kuko Jen's nyine ni abanyarwenya nta bandi bazaza basetsa nkatwe ubwo ni mwe gusa ntago ari twe gusa wenda nyuma hazaza n'abandi ariko wenda bo buri abazaba bafitira bazaba pacapaca ntawamenya ariko nyine ni komerisi yabitekereje gusa wewe nkurikije uko yabivuze nuko ngo uko umuntu yabisobanura Keppa ariko se kwinjira ukinjana amazina Keppa nyirudushya washakaga kwitandukanya n'abandi mu buhe buryo niba ariko nabivuga kwitandukanya n'abandi uri nje Keppa nyirudushya ayo mazina yabashakaga kumvikanisha mu audience uri kumva hari ibintu abantu bari bari haraje bakumva yuko kwitwa ibintu bigi bizina bibi biri negative ari byo bituma abantu babakonda nyine bigatuma basamara hanyuma nge ndavuga nti nka ndebe izina ryiza nyine abantu bazumva ko harimo ubwenge koko se uri nyirudushya ya stage yawe ibiteguye gute stage yanjye uburyo ibiteguye nyine ndicara neza nkarepeta ibintu nyine nateguye nkabanza nkajya muri rihasozi nkareba nimba ari bizima ubundi nasanga ari bizima nkabikora niki kikubwira ko ari bizima se nuko abantu baba basitse kubera ko tuba turi abanyarwenya twese hamwe ko buriya komedi ni nk'urugamba tukabanza tugategura tuti bizagenda bite umunyarwenya wese akavuga uko abyumva akavuga atanga bashobora kutazaseka cyane reka twongeremo kano kantu cyangwa reka dukuremo kano nyine tukubaka seti neza hanyuma Keppa urumwe navuga ngo ba Jenis bagezweho by'umwihariko ngo muri aya mezi atatu ashize ndetse urumwe mu bajyaga bahagirirwa icyizere cyo gusoza stage cyangwa se ukabanziriza umukomedian wa nyuma uyu munsi wagiye ariko waba uri hafi harya waba uri hafi kabisa hari n'igihe ugize kwa hot cake kabisa ukamwe mu bagezweho bya tatu n'ubu ngubu ariko ngezweho yego ikintu cyakumvikanisha nuko akenshi wajyaga kuri stage nyuma ya Meet Me Tonight none uyu munsi wagiyeho mbere kandi tuzi ko ubundi spot ya mbere ya Meet Me Tonight ni yiganje abanyarwenya bashya cyangwa se n'abatagezweho cyane byagenze bite kuba urumwe mu bagezweho ukabona agiyeho mbere ibyo niko byari bizwi kera ariko boss yararebye aravuga ati abantu bamaze kumenya imitegurire yacu baba bazi ngo harabanza ba ndazi saha izi n'izi ndasanga ababavuyeho nite nkurikirana noneho abandi basigaye basanzwe ari abarejande noneho we kugira ngo nyine kugira ngo abantu bajye banaza kare arabalansinga kajya avuga ati nzajya nakira umushyashya nshyiremo ubimenyereye nshyiremo ubizi nshyiremo uwo bamaze kubimenya nyine agenda balansinga ndeba utagezweho ndeba urimo kwiga ubivuge ngo dushobora gutungurwa tukabona umuntu usohore stage n'ubwa mbere tumubonye oya hoho ntabwo biba ariko ubwo muri make ushatse kutubwira ko arimo aragerageza ibintu bishya kugira ngo
ushatse kuvuga ko abantu bajyaga bamakinga show ko bazanye ma meet meet tonight gusa baki abajeandi bakaza abajeandi bageze bagenze babo eh bakavuga bati turagenda nyine Keppa yagiye cyangwa se mushumba cyangwa hagiye ho abangaba yego ubwo nico yarwanaga nacyo nago we byakubangamye nk'umuntu warumaze kuba umwe mu beza gen zifite kujya aho mbere gucyusha nebe biragora oya ntago ntago bigora kuko n'ubundi ni kuba waratangiye uzwe mu bintu byawe wapi nyine nagusobanuriye impamvu babikoze nyine niba nibaza we ntago byakugoye nk'umuntu munini nyine none aha uri mu bajenzi beza ntago byangoye kuko nabantu bamaze kubibona basigaye baza karuramo nako hari umusaruro byatanze ugeranyije na mbere yego ninde mujenzi kuri no lineup wabonye ukavuga uti uyu muntu akenshi tuzi ko iyo ukurikiye umuntu wagize performance nziza bigora ninde wasanga akavuga ati mana ntukurikize uyu muntu dore mu mavuta ntago nzi imitegurire yabo nari maze iminsi ntahari ndi muri Nyaruguru ntago nari nzi wateguye neza ntago nari nzi wateguye ntago twakoze rihaso Ni hasi wazi umuntu anazikorera kuri phone akaba yahamagara umuntu akamufasha gutesting. Hari impari nyine. Wari uri Nyaruguru. Ese iyo ugiye Nyaruguru abantu batangiye kubona kuri umustari se byihuza umarimo kubabara feeling. Ni serere. Oya. Biracyagoranye se? Urasha abantu n'ubundi kuri batiko agenda ukigurira umunyu nta kibazo? Nyine umuntu arabikora ariko nyine ari igihe bigira nyine ari igihe usanga babifashe nabi gute eh bakavuga ngo nawe ngo nawe ngo nawe ko kuje guha eh mbira ni like ni nkaryari watangiye kugira izo complex ko avuga ati mana uzuko zigenja ku muhanda se najya kwigurira bakantu abantu bakabigira ikibazo bitangiye vuba kuko ubundi mbere ntabwo twari tuzwi bitangiye aho mutangiye kudushyira kuri kamera mbere naje Jenis nta na YouTube canigira ntaho bari kumenyera umuntu ariko bamenyaga uko babijemo gusa muri make umuntu wamenyaga mu Jenis bagayijemo gusa kandi Nyaruguru bari bake ariko ubu ngo nta no haraho bivuze nuwe muntu wo muri Nyaruguru uri hano nta muntu wa Nyaruguru uri muri hano nabahari niho bavuka ariko se wo baba barahinduye none se ubu nge arwo si ko aca ari Nyarugenge Nyarugenge yambyaye muri batesimu ubanye ni Nyarugenge yambyaye muri batesimu none se umugani wibera Nyarugenge cyangwa ugicishamo gataha kenshi nyine njya ncishamo ngataha kenshi ariko nyine nk'umure jande ndo w'Inyarugenge Numuri jendi uruhu Nyarugenge yitwa Keppa Nyirudushya umwe mu ba Jens Comedies beza navuga ngo bafite ahazaza nyivuga ku hazaza movie zawe cyangwa se sketch zawe cyangwa se jokes zawe ko na platform tuzi uzishyiraho icyo ni kimwe ikindi niba mbyibuka neza hari umunsi wari waruri muri Jens Comedy Show yatangiye ari umukomedie ariko aza kuba umukinnyi wa filime ndavuga Killaman akwemerera kuzagukorera filime ubwo yaba filime bitewe n'uburyo yayipanze ikaba sketch bitewe n'uburyo yayipanze ikaba na comedy series bitewe n'uburyo yazipanze bigeze he iyo movie yarakozwe izakorwa ese niya biri mu mpamvu utarakora channel yawe nyine ndatekereza izakorwa kubera ko nyine twanabivuganyeho twanabivuganyeho arambwira ngo izakorwa nyine nanjye ndategereje gusa ariko ndamwizera ntago wenda Killaman we mwabivugaho ukavuga uti wenda ya projet se wanyemereye turayikoraho twabiganiriyeho ariko urumva abahuza bari mu kazi kenshi ntago mpamya yuko nyine nyine ubugiye ni igihe kitaragera wenda hari ndatekereza nawe bifite ku mutima ariko mwabivuzeho gato yego ubwo niba abantu babyibuka hari Jenis zigeze kuba hano ukora performance nziza cyane abantu baguhereza amafaranga menshi cyangwa yari amaze mbere y'ibyo byose byari uwo munsi Killaman kwemerera filime amafaranga ari menshi nyine
bitera wita amafaranga menshi bitewe nayo ufite ndabyitiranye n'ubukene bwanjye kubera ubukene bwawe ise wumva ko ari menshi ariko rago yari bishye yahoraga ari make yego ubwo nari mbikomoje kuba icyo gihe narigani yagusabiye ikiganiro aravuga ati uyu mwana nzamusabira ikiganiro kwa Irene ati ko mwana agikoze niba mbyibuka fresh Killaman naho yakwemereye kuzagushutingira filimi kugeza ubu ngo bitarasohoka abanyarwanda bizere ko izasohoka ibiganiro birahari se ikiganiro cyo cyarasohotse ndavuga ibiganiro bya filimi wamubwiye ko mu mwenda gukora kuri filimi ya babyizere babyizere ah yego Keppa nyirudushya iyo iyo uri kuri stage ugatera nka joke ikagorokira eh bitukora iki iyo joke garutse eh ubundi iyo upanga seti upanga ku buryo ugenda jokes hari ukuntu tugenda tuzi amanota ukavuga iti iyi ngiyi nyihaye amanota 5 ku 10 iyi nyihaye 10 ku 10 ukagenda uzipanga gutyo ukavuga iti ndava kwifita amanota 5 mpite njya kwifita amanota 10 ubwiyo yayindi wari yariste nk'amanota 5 igarutse ugakurikizaho yayindi if the room it have a backup iyo si iyamanota 10 ari yiswase bigende ntago bikunda kubaho kenshi ariko aho ngaho uri hanagora ntacyo warenza ugahita uvuga uti natashye yiswase se wizerera mu kuvuga ngo reka trying nanone cyangwa wizerera ko ukagenda bitaraba bibi hari igihe buriya ngo technique ya nyuma no kwiruka hari igihe byanga ukabona nta kindi cyo gukora ufite ya tukakubura nyine ahantu hose nze Keppa like never nkiyo ugeze kuri stage urumva ukajya nko kuri stage ugatera jokes ya mbere ukabona iranze ukabwo tereka njuri ya kabiri ni ya kabiri kanga ni ya gatatu ukabona nyine abantu ntago barimo kubisha amadoki uba wumfite ikizere kuri bone ndi cyangwa uvuga uti ariko wagenda kare nubwo mesi ya mayiro 10 wakoresheje uba umvuga uti reka ngende hakiri kare bitaza kuba bibi kuko hari igihe wiha kuvuga ngo reka noneho mbikore mba confirme noneho ugasanga bibaye bibi kurushaho ubundi gushya nuko abantu babifata nk'ibidasanzwe ariko nta kidasanzwe na accident nk'izindi ntago uba uri umuswa ntabwo ari uko ubutateguye nta kuko ntago wavuga ngo umuntu ngo koze impanuka ngo nuko abatazi gutwara imodoka hari n'ababizi na cyane ariko bakazikora ugasanga wa wundi ukibyiga we ntayikoze hari n'abatazikora kandi batazi imodoka uramwe mara comedy basetsa abantu kandi batazi no gusetsa oya sivyo muzi ntago atwara imodoka utayizi ubuziho duke no gusetsa rero ntago wasetsa utabizi wenda ubuziho duke ariko ntago wase tutabizi yes reka tugushimire Keppa nyirudushya ese Keppa ikibazo cyanyuma like uza muri jeho uko yinjiye muri urugendo kuba turi kubona Keppa inangiriro za Keppa nizihe inangiriro z'urwenye se watangiriye muri Tanyemejenziwa banje gusetsa abaturage muturanye biranga ubundi natangiye nkora kuri cano yange ari udu sketch dutoya utwa prodinga nkwa prodinga kuri cano yange mbona ntibiri gukunda none wari ukuntu ubona bitari gukunda wajya kwa ku muntu support ugasanga aravuze ati nimba warabuze views nyine ubwo ntubishoboye none ubwo none ubwo nza kugira amahirwe mbona ikiganiro kuri Ago TV show ari umunyamakuru witwa Umuyange bari kugikoresha numva vuze jenizi numva nyine ni platform izamura abanyempano nyine b'abanyarwenya ndamuhamagara icyo gihe amuza na Merci ndaza ntestinga burage babuna zirakora bampa stage ntangira urwenya gutyo zani nzozi zari nzozi yego nyine gukora comedy zari nzozi kuko wumva warabiharaniye urabitangira biranga ari kuza mu gene zari nzozi mbere ntago zari nzozi zangiye ko nakoze numva nzaba umuserikare hanyuma noneho higeze imbere nyine abantu banci intege numva nyine ndabiretse nsa n'ubiretse bawuciraga iki wajyaje n'amahirwe se base yo kujya kwiyandikisha
uri kumva kubera ko nari nkiri umwana nagaragaraga nk'umwana cyane noneho nareba n'imyaka mfite igihe narangirije toronkome nibwo nari nemerewe kukijyamo iwacu barambwira ngo komeza wige uzakijyamo urangije CZM noneho ndangije CZM komedi bayamaze kumbata muri make nuko rwenya rwakubuje ku musirikare ya ubu akabaye urumwe mu basirikare b'igihugu yego uza muri Gen Z ni bivuga ngo wamenye Gen Z biciye mu kiganiro ninde mu munyarwenya icyo gihe wese urebuka bwo ati uyateye ubwoba pe kubyo waje uvuga uti uri nino modo muri bibindi ubundi kuvuga ngo roro modo nge nizera yuko abanyarwenya bose abanyarwenya bose bakoze urwenya bagakomereramo bashobora kuba ba role model banje kuko bose mbareberaho role model se si umuntu ubureberaho bose mbareberaho nkagenda mbagiriraho isipurasi uri ntiteranya ntushaka kuvuga umwe oya ntago ari uko nashaka kuvuga umwe ahubwo nuko umwe nuko ariko kuri nuko nta mudasanzwe uhari bose barasanzwe nta numwe udasanzwe urimo ngo uvuge uti wenda uyu nguyu yarakomeye cyane kurusha abandi se hari umuntu udasanzwe ubaho nyine abari umunyarwenya ariko asanzwe kugira ngo uvuge ngo ntasanzwe keretse wenda yari ari nk'ikivejuru yitwa Keppa nyirudushya harya siko nitwa kuri Instagram ra ya Keppa uyandika gute ni uko nyine ubivuga uko ubivuga ni nako byandika wakoze cyane sawa murakoze